Ariko wegeye waririmbiye aho uri kurimbiza Lucky Dube, wahindura indirimbo. Narakubwiye, wowe uzapfa uri imbwa wanyana y'imbwa we. Amasengesho akwita Satani, harimo Satani. Urakanutse hagira akagwaye ibitonde. Harimo Satani sha, ntabwo ari gusa, ahubwo hari ay'imizero. Yewe, narakuvujije biranga, nkujyana na za hehe, ngushiriramo n'ibiharavumba n'imitungo. Hari nta shuri. Narakuvuye biranga, uri kugira nzakugenze gute? Wowe urapfuna ikikisi. Ntabwo ari gusa, ahubwo hari ay'imizero, nacyo ituma inda imeze ityo. Umuki umugongo wanyana wakoze iki? Salamu Wirirwa alaikum, hajya alaikum. ukugira ngo umukandire se ni hehe? Jina la Yesu, reka mbwire Satani. Ntabwo gusa gukira neza. Ndagere nushaka upfe anyana yembwa we. Ubwiye ngo Satani. Njye narakubwiye ati Jina la Yesu, ndebe uyu muntu. Narakuvugutiye imiti za kinyarwanda ariko warananije. Uragagereka amaso uragapfanya na yembwa we. Ni ibiremwa by'Imana. Komeza uririmbe. Yashyizeho ibaha power, ibaha imbaraga. Bana, uriya mujama reka tumugereho, tumugereho. Ariko sinakubwira yo kwirirwa aririmba aho ngaho. Mwiriwe. Mukomere. Mukomere muzehe. Mukomere. Mukomere cyane. Shefu, byagenze ute se? Kanarembye cyane. Karembye kenda gupfa ariko karakira. Shefu wacu yanarembye neza neza. Ihangane peti, uzakira. Mbese mzee, Mukomera cyane. Utajya umugurira na mituweli. Mituweli shi? Imiti, kutajya umugurira imiti kandi Ujese mwane nokori nafashe imiharavumba. Mzee, iyo miti ntabwo ikigeze. Uburetse imihati n'amababi atatu y'amavoka ndasekura gisekura. Wagira ngo ntangare. Naramuvugutiye ariko yanze gukira. Iyo miti ntabwo ikigezweho pe. Reba, ugafata ibintu by'ibyatsi ugaha umuntu. Ubu se ni ihene wari uri guha abana? Anaseko kera mu ntambara ya shikaramu twageraga tukajigira, uzi ngo kamubwire ibyana by'ubu ni ibipira. Imbesiri Kera yaremye. wagwaraga malariya bakagushomya urwagwa. Muzehe, ibya kera si byo by'ubu. Ariko ibyo bintu muzanaga ni Ariko mzee, ibibi. Ibyo bakubwira ni byo. Kandi uyu ni umuntu uri gukina nawe, ni ubuzima bw'umuntu. Ntugire ngo ibyo byatsi Mzee. n'ibindi ngo hari icyo byamuha. Kwishyura mituweli nibyo bya mbere, kandi leta idukangurira kwishyura mituweli. Ntabwo uyu mwana Ariko rero nawe ntabwo ari rero ihene. Ngiyo uyu mwana ni ukuri kw'Imana yarananiye. Mzee, twari tuzanye utubuto. Utubuto. Uribuze turebe ko Urebe ko yakorohera. Cyane ko n'umuntu urwaye adakunda ibiryo. Bazanye utubuto. Ni mube Reka mwiriwe. natwe tube tugiye. None muse mugende. Reka tube tugiye. Noneho mugende, murakoze. Ni shefu, wirirwe. Babwire ko bagende. Turagiye. Papa, musezerere. Ni mwirirwe. Iceceka, iceceka. Data. Ngaho mwirigwe. Cyane yaraziguze. Icyo nibuka muri iki cyumweru, maze kugura indaya zisaga 20. Basagareke nyana yembwa, utubuto siwo watujya. Imbesiri yaremwe mbere, ariko igihe None se papa, utari kumpereza kuri izo mbuto ndebe niba ntakira? Wanyuma tukuzaniye. Sha, urafata inyana y'imbwa ku mushenzi. Wowe uzapfe, uzapfe wanyana yembwa. Inyana y'imbwa ku mushenzi. None wampaye akadondiko ndikumva buryohe. Turashize none. Solo zose. Data. Papa. Uzi ko uri kunduhira mu matwi. Uzi ko bazanye byinshi, ibi bintu wari kuzabibona. Nta bwoba ufite. Ngo terembo wendesi. Komeza unyigire. Imbesiri yaremwe imbere ariko igihe Tuno tunyagwa burya tw'abagwayi, uzi ko turyohaga. Turashize none. Wareka kugira itembe wampaye, iyo yari irangiza. Bazanye irembo. Utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi, bite byawe? Pfona agasoro gapfona wakajya mu kaburi. Waje kundanga ari kure. Uraje utinduke. Tuno reka mbe tujyanye. Hari ntashonje. Birangiza none bayijyanye nayo, wampayeho kamwe rwose. Nyanagembwa. Papa, ujye ugabanya ibisambo. Are you daddy? Are you fucking? Papa, wampaye gato. Ubwagwa bwanjye ndagumenye. Papa, kano kose kano nta n'akantu kariho kuko niko nzigiye. Zirangwa nyana y'ingabo. Papa, wajya ugabanya ibisambo koko, cyariho mba ngiri muzima kuno. Ijute mwana wa mama. Bari no kumwitaho neza kuko kandi ndabendakendesheje gusigara n'igipapa. Ese ubundi kikirindi. ndabura havamo umwuka mwa. Papa, wareka kunkandagira koko, gatumutari agatatu kaba mutarangiye we. Ndahara kuriye. Uze ngo ngiye kwirirwa. Ugiye kwirirwa nawe muri aho. Wise mugaruka se. Duhise tugaruka. None siko habaye iki? Rero umwarimu yari atubwiye ngo ujye kureba abahetse amafaranga yarabonetse, noneho ngo tujye kumuvura. Umujyane kwa muganga. Ujyane kwa muganga. Abahetse. Ubundi muzehe nawe simbuka ujye kureba. Noneho reka nze nshimbuke. Ihangane uzakira, no kugira ababyeyi babi niko bigenda da. Ihangane bage kuzana abahetsi baguheke, ihangane uzakira, ihangane uzakira. Noneho reka nze njye kuzana bariya bahetse bamujyane. Simbuka ihute ubazane. Ubwo nta kintu nibagiwe da. Papa, wareka kundenga kandi papa nawe. Ihangane, ariko twatwembe wasanze tumeze neza shefu. Ihangane, ihangane, yasuse twakuzaniye n'utubuto, ihangane. Ariko kukingira Imana ngabwira nzagusanga mu ishuri uzajya. Ihangane, ihangane shefu. None si wakihangana wa muntu we, katari twe twakubwiye ngo unanigwe ko ngo bakwibure kukwishyura mituweli? Wa twese ababyeyi batwishyuriye mituweli. Mituweli aba ari ingenzi, namwe bana mujye mubwiriza ababyeyi banyu kugura mituweli. N'akadondi k'umwembe mwaseye, n'akadondi nigeze nanjye n'akamwe. Kandi ari ibibuto si ngibi. Ibi byose si wowe ubiri. None si yuko kubona nyine umwanya yariye n'akambe n'akamwe ngo. Yemera. Byose si imyenda. Zigiye kubesha. None si nyine nariyo papa yari munsi ngano ku muntu. Ibyo bintu nta mubyeyi wabikora. Ko ari umubyeyi, umuntu w'umusaza ungana kuriya yakora ibyo bintu? Ntabwo yabikora. Ntabwo ahubwo yabikora, shefu ni ihangane. Ni ukubwira aribwa imboga ariko tuteme. Uko hari Ihangane, ihangane. Ihangane pe. Mituweli ni iya mbere, mituweli buge ibe ku isonga, ni iya mbere. Mwebwe ntabwo mwabimenye ukuntu ndi kumva ndi kuribwa. Ihangane, si bagiye kuzana Bagiye abahetsi. kuzana abahetsi. Baguhetse. Wa mwarimu w'icyongereza nyine yari atubwiye ngo tuze tubibwire papa wawe azatubwire agiye guhamagara. Kano gacupa kararyoshye pe. Buriya ni ukuvuga ngo iki, buriya n'umuntu utanywaga inzoga yarahemutse, nta munezero mwiza ng'inzoga. Ibintu barabizi, icupa riraryoha. Icupa ni umubyeyi pe. Icupa kuri babaza. Umeze gute mwa? Komera muzehe. Cyane ibintu ni danger, ni danger. Ni danger gute se muzehe? Dore ko wicaye hasi, wicaye hasi. Nanasuze ngo maze kunanirwa. Gusomye muzehe, icupa riraryoha. Sanzure hano hageze aho ugomba kunywa, ahubwo uvuge ikintu ushaka kunywa pe. Muzehe. None se ubwo uyoboye ka gacupa kanje? Ka gacupa kawe. Ariko reka mbwire wa muntu uri mu nzu akaza. Bwira seriveri akaguhereze, seriveri arahari. Seriveri arakaguha pe, naho ubundi. Dore ubundi ako nkunda naka. Ako gacupa kararyoha, ariko Reka mbwire Satani. Hano urakaza wisanga ahubwo agaciyazi. Reka mbwire nuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani. Ubaye muzimitsi. Amakuru gona gono ndi ndago pe. Cyatwaye, twaraburanye pe, hashize None se wowe uko dore mperuka kubona, reba wa mukecuru ujya hiriya hepfo. Uriya mukecuru ni umusazi, n'uburyo yakubise ivide ry'umutwe. Ariko wowe Yakubise usigaye ivide ry'umutwe. Ubundi wowe usigaye urimba. Ibintu ni ibibazo muze byore. Wowe ushinjaga urwagwa. Imbesiri yari. Yewe, n'urwagwa ngewe narugoye ndarusindaga pe. Ariko mwami, ariko shika nkubaze, dore uko uterekaga ya ndaya yajya hepfo. Uziyiradaye, reka ngere mu kabari, nyereka bari yavuyemo na kuki natashe. Ariko Nambaye rero ubusa. reka nkubwire. Natashe nambaye ubusa. Ira. Muze, muze, komera cyane. Komera. Muze. Enda kundasoma cyangwa hoya, amafaranga n'amafaranga nibaguhereza icupa. Uri umuntu utanywa inzoga. Ariko muze, umva ngubwire. Oya. Muze. Icara, icara. Muze, reka nicare, ariko muze, nanjye ubwo reka nubwo kano gacupa turi kugasoma ni keza pe, kararyoha. Agacupa kararyoshye. None se abo bagutumye wababonyera? Abandumye se? Wewe bamutumye ibiki pe, wa musore we? Uyu muzehe afite ibibazo, agwaje umwana wenda gupfa. Muze, ukabura ukuza kunywera mu kabari kanjye ufite umwana urwaye, ntabwo nshura mituweli, muze, nta mituweli wishyura. Muzehe. Kandi ukure. Muzehe. Ariko mwebwe mwajya muragabanya amatatizo, ikintu cya mbere naho ubundi rero reka ijute mwana wa mama, naho ubundi rero mujya muragasoma. Agacupa kararyoha. Agacupa kararyohaga, muzehe. Uyu rero afite umukobwa akundaga, akundana nawe. Ye. Uzi ukuntu afite amikariro? Oya mwa nyashi. Ari ukuntu ageraga niba ari mu mbasha Nairobi. Nairobi. Niba ari ukabona agize ngo Mombasa. Nairobi, Nairobi. Uriya mukobwa. Ariko muzehe, nawe uringa turamenya ukundaga biriya bintu. Afite amabuno mwana. Ariko muze, wazamereza wa mugore wawe ko nabonye aceye neza waraye. Buriya rero ntabwo ubizi, uriya mukobwa uzana na Dubayi. Ande wowe wundi. Namukuye Dubayi. Aya bundi bitera byose binakuraga umukobwa muri Dubayi. Ko si wowe ko naherutse uri shehe, agenze gute? Uriya muzehe rero, ibyo twakora byose bitarimo aka gacupa kugasoma. Ndamubara kuba kurimo we, burapfa kuba mugore wanjye namuhaye posho mu ndiba y'icupa. Warenyana y'imbwa. Uyu si uko ari umugabo wo gutanga iposho. Keregwaga mu kabari indaya z'ibyayi. Uyu muzehe atangiye no kunduka, kandi njyewe ngiye posho ndaritanga. Mu rugo iwanjye mfite etaje. Umuntu utangaga, umuntu ufite etaje saba ameze ngaho wange turaba gatumba urunara. Mwese ubugatura bwabusa gute? Ubugatura busa gute? Ahubwo rero reka mbabwire, mwere mukomeze munywe. Muzehe, warakoze muzehe. Baba we, baba we, baba wewe, baba wewe. Ese muzehe waje kwiyicarira aha ngaha? Mbere Angelo nawe twambwiye ko ugiye kumureba, aba nibo bahetse bagiye kureba. Baba mu ntara, Si wowe. Ngiye igihombo none uko urwunge baba nyene baba nyene. Amasengesho kujya Satani harimo Satani. None se wowe uzutse gute? Nandiwe papa nyewe kujyana n'amaguru igihombo n'ukurima ariko. Jina la Yesu ndeni. Murazutse mugira ibibaraga byinshi, sinaherutse n'ubundi mwapfuye abageragenga. Harimo Satani sha, ntabwo ari gusa, ahubwo hari ay'imizero na cyo yimeze. Abahetse nagutumye nawe. Wigaruke nde bambaye. Nari ngiye gupfa, ariko urupfu nawe ngiye rwamfata, ariko papa ngiye Reka mbwire, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo. Nari nje kumureba njye yanjijishije, nasanze bari kwinywera inzoga banjye bahaga inzoga mwe muri kubasigira. Imbesiri yaremwe imbere, yaremwe imbere yari kugira. Niwe uzi ngo unapfuye ujye kunyica. Inyana y'imbwa. Les choses. Comedy. Ubuzima ni nk'umukino, reka dushime. Iyo ubyutse ugaseka, umunsi uba mwiza. Niyo ibibazo biza, ntitubiremera. Abaririmba, abakora, amaso agahubuka, umutima ukaruhuka. Ntacyo dupfa, ntacyo dupfa. Twese turi kumwe. Urwenya Imitima y'abantu. Twebwe turaseka.